Akomitse amafaranga yanjye urimo ko wari wavuze ngo urayanyishyura, ari hehe kutanyishyura? Mugarurire se wayampaye? Kandi Mitsu, turasereramo amafaranga yanjye. Replay, play, replay. None niba ntuye muri karitsiye iragira ngo Usigaye uri mu maji. Akomitse, winyobye, nsigaye ndi mu majise. No kunyishyura no gutura muri karitsiye biri guhurira he? Basi sinze kuzuye Mu yame rya gitondo uze nguha amafaranga. Mbese nutayama ndaguhanyuka. Ariko n'umugore mwiza ufite, nsigaye numva ngo ujya mu nda, ngo ufite inda yitwa niba ari inde, niba ari macibiri, niba ari inde. Iriya ndaya rwose, iriya yankura no ku mugore mata, iriya ndaya shamba, sinakugira inama yo kujya mu Urapfuye ndaya. Nturaye rwose, nshobora no kutazongera kugutwara buriya nureba nawe. Ariko reka nkubwire, nayimbwa iranguka ku mafaranga yawe. Uretse ndaje sha, reka nje kukwirebera. Kwa muganga barebe ko ugifite ubwoba.